Bibafashe iki? Ubanza mu fanta. Nanjye nzaniye fanta ntoya. Fanta ntoya tukuzaniye? Fanta citron. Stop. Hanyuma ubwire na Mucomaze hano muto. Kamubabwire nta kibazo. Mubwire banguke. Aha hantu rero kujya serivisi nziza cyane. Ntabwo yankubwiye. Buriya bahita babigira vuba. Aha uraje. Wowe Mucoma. Harya ubwo urukwavu mu rwokereza ngo? Ni 10,000 boss. 10,000? Yego. Kuri menshi se? Ntabwo ari menshi boss. Buriya se ntabwo ari nka bitatu. Ni 10,000 boss kuko mukaba ni mukatuza. 10,000. Okay. Ngo genda uzane ebyiri zakuze cyangwa eshatu. Hanyuma ndebe mu rwakuze ari ngo gira vuba. Ari bizanye boss. Aha. Okay. Ngaho gupfundura ibindi. Witwa Gafaranga. Witwa Gafaranga. Ni ngombwa kubaza umuseriveri izina rye? Oya mbonye asa nkaho hari uwo nzi. Nayo mwitiranyije. Niyo mpamvu mbajije izina rye. Ndumva ntacyo nawe ushobora no kuganirirwa nabo ni abantu nk'abantu. Ngira ko ububasha icyaka kiba kitwishe ntabwo ubibona. Uryoherwe. Ubwo nituza kugukenera turakubwira. Waba wigenga. Sheri, ugenda umuntu uzi ubwenge cyane. None ahantu nakuzanye, hariho ahantu hambere hahenze muri kano karere. Mbese Sheri, kuki utanjyanye ahantu harenze nko mu mujyi ukanzana hano kandi mbona? Mwese hano ni mu cyaro se? Hano ntabwo ari icyaro, hari imihanda hameze gutya, hari amahoteli menshi kandi iyi ngiyi nakuzanyemo niyo ihenze kurusha izindi zose. Sheri, reka ndakwemera buriya wahisemo ubona ko ari heza. Mbona babazaniye amazi. Genda ubanguke ntacyo. Garuka garuka hano. Uru ni urukwavu cyangwa ni isumbike? Kunakubwiye kotsa urukwavu nakwiye kotsa imbeba. Twakoze ariko ibyo mwe mwatubwiye. Ibi nibyo nakubwiye. Ubu ni urukwavu. Njye nakubwiye urukwavu rufite amatwi, rumva rufite ibice byose by'umubiri. Bose iyi ngiyi murabona ari inkoko cyangwa ari ihene? Nyereka umwijima n'igihaha biri hehe? Byose biba birimo tuba binyereke binyereke. Rwose twakoze ibyo mwatubwiye pe. Ibi nibyo nakubwiye ariko ushobora ugasanga njye nasinze. Nagutumye kotsa urukwavu ntabwo ari urukwavu wokeje. None se Sheri urabona atari urukwavu? Uretse gatoya Sheri, uretse gatoya mbanze mvuga. Nakubwiye kotsa urukwavu rwose. Nakubwiye ko ucagaguramo uduce. Njye ntabwo nywa inzoga, reba hano. Urabona ndakubwira zicuruza nta rukora ibamo hano. Muri ushaka kuvuga ko nagutumye komande igihe nasinze. Ntabwo mwari nasinze rwose. Mwese ibi ntabwo aribyo nagutumye, reba hano nta nazinga. Mwese si urukwavu mwe mwadutumye rwose. Ubusa ni urukwavu cyangwa ni imbeba? Uretse urukwavu rw'igice nibwo nakubwiye kuzana. Bose ni inkwavu zacu rwose mubarije n'ahandi hantu hose. Reba inkwavu zacu tuzigaburira. Ahandi hehe? Njye ntabwo zibaye nini rwose. Reba hano. Nyereka igihaha n'umwijima. Bose ni binyereke binyereke. Mutangiye kurakara rwose twari twakoze ibyo mwatubwiye. Subiza se. Inyama zindi z'urukwavu ziri hehe? Zizane. Reba ko ziri. Kuburana koko. Bose mujye mwumvira. Uretse gatoya njyewe hakusha mwabonye ntuje we mushaka kumfatirana. Ariko ubundi manager ari hehe? Wenda abona usavuga ufite ikibazo. Ibi ntabwo byo nagutumye muhamagara. Muhamagara isaze hano. Wenda abona utazi no kuvuga hano. None se shaka avuga yuko urukwavu rwe wokeje wanjye. Nanjye ntabwo numvaga ibyo yashakaga kumbwira ariko yambwiraga ko ngo rwananutse. Ngo abona rubyibushye ariko muraje ngwino niwe mara ngwino bite komera. Uyu muhungu wawe ngewe nicyo kibazo mufite. Ngewe mutumwe kotsa urukwavu rwose arangije aza irebere nawe nimbeba yazanye ntabwo ari urukwavu. None se irebere imbeba z'iwanyu ni ukuzibasingana. Ngewe namutumye kotsa urukwavu rwose ntabwo none yarucagagura ibice by'imbere abivanamo do nta mwijima nta giha nta mpyiko nazingabo nta zinga. Ubuse nibyo namutumye ubuse customer care ni iyi ngiyi hano turize sha. None se wa mugabo wumvaga urukwavu ni igice ureba kibura ngaho nyereka zingaro zinyereke unyereke urukwavu se rugira zingaro nta mara rugira se ntabwo rurisha se nyereka noneho igihaha ntabwo ruhumeka ni igiti mubwira agenda yakuzanire nayo nagenda azana ibihaha nazana ibihaha. Umva wa mugabo nkubwire njye ntabwo nkunda akavuye aha ngaha. Umva wa nkubwire wa mugabo niba uri umuntu w'umugabo ushobora gusohokana umukobwa nk'uyu nguyu ndakubwiye ngo ujye ukora ibintu by'abantu b'abagabo mwajye mu abantu b'abagabo kuko ushatse kuvuga ko ndi imbwa se ibyo ariko nta ngiye nditunze urumva nubwo ufite uwo mugabo ntabwo wasukumenyera ntusuzugure ngiye nditunze ntabwo wasukumenyera ntabwo wasukumenyera baretse kuburana urukwavu rwangane rw'ikubira. Ariko se mwaje mureka amatiku bajye bareka ibintu by'imitwe aho ngaho. Hari urukwavu ruruta urunguru ruba mwibigaburira ibitoki gusa. Ngenda abana uburenganzira bwanjye. Uburenganzira bwawe iki? Njyewe nta uburenganzira bwawe burangirira mu ruhu rw'urukwavu. Ariko uretse gatoya iyi komande niwe wayitanze. Ntabwo ari njye natanze, ntabwo ari njye. Ndavuze ngo bikonsome ubundi ubyishyure utahe. Urantegeka se? Njyewe mfite uburenganzira bwo kurya cyangwa simbi. Muzane ibyo nabatumye mbere. Nutabirya urabyishyura ubisige hano uri byishyura mubyirinde. Njye nakubwiye ngo hano twotsa urukwavu. Hano nitwe bantu ba mbere botsa neza. Mwotsa neza mujye mwotsa ibyo ubusa. Banza tuze nkubwire tanandakaza. Urangira utese. Njye mba nazanya yanjye. Urumva? Azanya yanjye. Nakubwiye ngo ntabwo urukwavu bari kuruguha n'uruhu, ntabwo bari kurubaga kurwotsa batarubaza. Ubwo rero ndavuze ngo munyishyure ubundi mugende. Uravuze ngo nge niyubaha. Ushatse kuvuga ko ntiyubaha? None se ukuri yubashye nyine. Ceceka. Mbanze we ntucecekeshe hano. Attention. Uretse gatoya. Wowe wambwiye ngo utanye gufatanya nabo. Ariko umva mugabo umva ko ntiyubaha. Unyise ikigoryi kitiyubaha kiki kintu kitagira umva nkubwire. Ariko rero reka ndakwiyamva nkumva. Ngiye niba njye mwese murafatanyije biragaragara. Mufatanyije navuze ngo ni muzisange. Urarenga murangira mutese. Ishyura sha ariko wowe ntabwo waducika. Niba mudashaka kururya ntabwo ngiye nakwishyura. Kukubwira nibyo cisha make wumve urukwavu turwishyura. Ariko kuki ushaka ubuse twe twibwo bihashi kandi wazumbwira ko uri umukire. Oya mubwire rwose ni ukubona bwuzuye inzira gusa bugenda bwikwega. Hasi ubundi ubwo ufite amafaranga. Amafaranga wazumbwira ufite ntabwo ari kugira ngo uburane gutya. Niba mutazizanye. Ariko ni ibiki bazana ko bakuzaniye inyama mwazishimye ubwo muzisigaye namwe muzirinde. Ubwo mwari mwashimye. Munazo nizi hanyuma muzirye nyine cyamuzanye izindi. Ishyura urukwavu pe. Mfite yo gutera inyoni se. Abateka mitwe batuma ibintu ngaho noneho ngiye turebe yuko usohoka hano utishyuye. Ngiye se ikigo ibiki mwebwe. Umva reka nkwereke ibiki. Urikubwira ko wacika gutyo gusa. Urikubwira ko wacika. Mumureke yishyure. Wanditse se nkakwereka. Mumureke ndayishyura. Ndayishyura mumureke. Wayihoreye se. Ishyura! Akira rwose mumureke. Ariko bahayiki. Bahayiki. Ndashaka njyanire aya mafaranga. Mujye mwige. Umfasha. We amafaranga niho wayabonye se unshakaho. Uwo mudigi ugiye ntabwo ari wandata imbere. We nakudimba urumva? Ibintu mwigize njye wibwira ko wangira iki? Ariko nkawe koko ubona utaritesheje agaciro. Nanjye nabonaga ari umuntu wiyubashye pe, sinari nzi ko ameze gutya. Ariko na n'ubu uracyarimo ugiye kumenyera. Ariko ubu nawe ndakubonye, nawe ndakwibeshye. Oya sheri, nihangana si sha ubu urahaya iki? Uranameje nyo kwinera sha, genda uzisiga urebe ko zizaburira hano. Ntuzi upakiye muri ngo ngaho wakihanganye koko. Nihangana ibicyari. Ihangane. Ubundi ntawe ubaha. Tumuka sha, tumuka. Atu.